Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Akiza TV, murakaza neza muri isanga. Cyane wa gatanu mwiza Imana ibane namwe nk'uko mubibona ndi kujya ku kazi mu gitondo ariko nashaka kubanza kubaganirizaho gatoya mbere y'uko ngera mu kazi nk'uko bisanzwe ni Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndi marie maze imyaka 14 nubatse ntuye muri Amerika muri leta ya Georgie a 30 ans niho Imana iturindiye yewe n'umuryango wanjye Imana yampaye ya hanyuma rero uyu munsi ni umunsi wo kuwa gatanu umunsi wo kuwa gatanu tugira icyo twiga muri groupe yabubatse muri groupe yabifuza kurushinga n'uwifuza kuza kuyijyamo nawe ushyira muri commentaire ushyireho inomero yawe ya telefone aho uturuka hanyuma niba wubatse cyangwa wifuza kurushinga turagushyira muri groupe nta kibazo hanyuma rero uyu munsi wa none muri groupe y'abifuza kurushinga turi kwiga uko ugomba kubana n'umuryango uturukamo hanyuma nuko wabana naho uzashaka kubera ko ingo nyinshi muri kino gihe zigusenyuka kubera icyo kintu niyo mpamvu nagishyizeho kugira ngo tujye tukiga hanyuma ubundi normalama uko ugomba kubana n'umuryango wawe ugomba kubana n'umuryango wawe neza mbere yuko ugenda mu wundi muryango kuko nubana nawe n'umuryango wawe neza nubaha ababyeyi bawe niwumvira ababyeyi bawe bizakorohera kugira ngo wumvire nyoko bukwe so bukwe baramu bawe iyo ngibyo bizakorohera hanyuma rero ku bantu noneho bubatse uko ugomba kubana n'umuryango waturutsemo hanyuma rero wa muntu we wubatse ufite urugo ugomba kubana n'umuryango wawe neza ugomba kubana n'ababyeyi bawe neza mu by'ukuri wabavuyemo ariko uracyari umwana uko byagenda uko ariko kose uri umwana wabo byanze bikunze uzahora uri umwana wabo kandi ugomba kubaha ugomba kumenya ko ugomba kubana n'abavandimwe bawe ni byiza cyane kuko ni abantu bakomeye cyane mu buzima bwawe noneho kandi naho washatse aho washatse naho ugomba kumenya ko ugomba kubana n'abaramukazi bawe ugomba kumenya ko ugomba kubana na nyoko bukwe na so bukwe ububaha mwumvikana muri byose ndagira nkubwire ngo nuba wubaha nuba wumvikana n'abantu biwanyu ukaba wumvikana naho washatse urugo rwawe ruzaba ijuru rito ariko urugo rwo ntago ruzigera ruba ijuru rito utumvikana n'abiwanyu utumvikana naho washatse sibyo ubwo rero Imana ikomeze kubakira ingo zanyu Imana ikomeze kubakomereza urukundo bari mu rukundo ndabakunda cyane ya Chantal Hakiza bye bye